urakaza neza mu rubanza. Ndumva nishimye mu mutima wanjye, uburyo ntabona uko mbivuga n'uburyo ntabona uko mbisobanura. Nanjye ngeze hano nkererewe, ariko ntago rwose pe, mu bantu bagerageza kubahiriza gahunda ndimo, ariko namwe murabizi ko uyu mubumba ari danger. Ibyo nta kibazo, vuga amazina yawe dutangire urubanza. Nitwa theogene, ndi umugabo, mfite madamu n'abana 3, umukobwa umwe n'abahungu 2, kandi n'abana beza basa na se. Ibyo bindi ninde ubikubajije? Nakubajije amazina gusa. Wabigira ute? Ndagira ngo unyumve neza, hano nta rwenya rukenewe. Ikindi kandi ugerageze kugaragaza discipline, usubize ibyo ubajijwe. Ntuye mu gasyata, dushimiye Imana itwemereye ko tugera aha. Ariko wa mugabo we, ntabwo wumva. Uruzi ko byakuviramo ko utajya mu ijuru? Hazajyamo abo yahamagaye kandi yatoranyije, kandi subiramo, iri juru rizajyamo abo yahamagaye kandi yagize gute, yatoranyije. Iri juru nta musavira uzarijyamo. None wowe urumva uri muri abo batoranyijwe? Ngo dushobozwa byose na Kristo duha iki imbaraga. Niba koko nta byaha ufite, birumvikana cyane, uraza Nta mikino y'icyaha, nta n'ubushuti dufitanye na Satani, nta n'ubwumvikane, nta n'imishyikirano izigera ibaho. niba ari byo koko, Imana iguha umugisha. Ariko ubundi ubusobanuro bw'ijambo umugisha ni ubuhe? Hereza umuntu agahumbi ngo Imana iguha umugisha, wasuhuza umuntu ngo Imana iguha umugisha, wamukubita ikidenjiga cy'ikirindazi ngo Imana iguha umugisha. Iri jambo ryitwa umugisha, ubusobanuro mu iteraniro batwakira ngo Imana iguha umugisha. Ubusobanuro bw'iri jambo umugisha ni Umugisha ni ibyiza byose biva ku Mana. Ibatiza idakeneye amazi ikumpera izina rishya. umugisha mwanyifurije, nanjye nkubatiyeho. Urubanza ruratangiye. Mu bantu bababaye ndimo, inzara yaratwishe, turwaje umwana wa 2, madamu atwite inda y'umwana wa 3. Ceceka, nta buhamya bwawe nagusabye. Ndi umwe mu bapasiteri batagira ubugugu bw'ubuhamya. Nta bugugu bw'ubuhamya ngira, guhamya aho Yesu yankuye ubwabyo nanjye numva hari aho mva, hari n'aho ngera. Ubuse naceceka bikemera se? Niyo naceceka simvuge, umuntu nzi kera narumye ngenda ukagira ngo ndaza, imbere n'inyuma utahamenya, none nkaba mpagaze. Haleluya. Icyaha cya mbere ushinjwa ni uko utigeze wigisha abantu iby'umunsi w'imperuka, kandi wari ubizi. Reka ndi umugabo wo kubihamya. Ndabona watsimbaraye, reka turebe ibimenyetso. Vuge ngo tuzagerayo turushye, ariko ubwo ni he? Imana ibaha umugisha. Kandi ndahamya neza muri itano nawe ufite gahunda yo kugikuzimu, use hari uhari. Twese gahunda ni hehe? Iryo juru rero abaririmbyi bavuye hano baririmba, iryo juru abakuru b'itoro twahagaze imbere abapasiteri tubabwira, iryo juru batubwiye mu nyigisho z'abana ku cyumweru, naje kubabwira ngo tuzarigeramo turushye. Rero nyuma yo gukomera n'umuhate wanyu mukorera Imana, ntago ari ubusa. Soze mbabwira ngo Imana yacu irazirikana. Imana yazirikanye ko nayubashye mu murimo wayo, igihe kigeze iranyunamura, nanjye mba umuntu nk'abandi. Nkurikije ibimenyetso mbonye, icyaha ntabwo kiguhamye. Jambo Imana ivuga ngo rihere. Gusa nubwo bimeze bityo, abo wabwirije bose ntabwo bakijijwe. Ubu dufite ababingwa bo mu nzu y'Imana. Buri umwe ati nta muntu w'Imana witwara kujya kubwira ati fasha hasi, mfite uko mbana n'Imana. Wabigira ute? Cyakora mu bigaragara
wagerageje guhangana n'ibigeragezo. uzi guturana n'umuturanyi urahuramo akara atandatu kandi akareba irinini. abesi dukizwa baje batubwira ko kwa Yesu binagana tuhageze turabibura n'ibihari biri. None nyuma y'ibyo byose witeguye kujya mu ijuru? ibintu birindwi binezeza bigatuma nkumbura ijuru nzabivuga ubutaha, ariko kimwe muri byo nuko nzabona Imana amaso ku maso. nzayibona ntawe uzanyingiriza. nitugera tuzagira gute? Ugiye mu ijuru wajya ufatanya n'abamarayika kuririmba. kuririmba byaranyishe, nta kindi nzira, nanyweye ryinshi ijwi riragenda, ariko nta kibazo nanjye nzakora ibyo nshoboye nabo bajye babyina. Icyo nari nagisimbutse, wanyweye n'itabi. nkiri umwana navugaga nk'abana, nkibwira nk'abana, ngatekereza nk'abana, ngo ariko maze gukura bafite ibyo nagaye kandi nitaga ko bifitiye umumaro. ariko umubwiriza yaranditse aravuga ngo iby'isi byose ni ubusa. Ni byiza rwose, nkurikije ibimenyetso nta cyatuma utajya mu ijuru, ariko mu isi hari abantu benshi bakeneye gukizwa. ubwo rero tugiye kugusubiza. oya, turagusubizayo. genda ukomeze umurimo w'Imana. mu mazi. ariko umubiri ukuntu ninjiye mwaga amazi azi koga. Uwo muntu ntabwo ari umutekinisiye kuri kano gakino. kabaye bijya Kanyombe official. winyereke ibyo bihanga. urumva ari iki gisekeje? Sakora ngewe nkunda abagore kandi nta kindi mbukundira. Nira gahunda iri hagati y'amaguru yabo nta kindi. Paul yaravuze ngo ibintu byose turabyemerewe, ngo ariko byose ko bitugira umumaro. Icyo si ikibazo cyawe, ubwo ni uburwayi. Rwandisi wa doctor. Pizza Magic. nyigisha kuba umuntu nyagasani, mu bumuntu, mu mutima. Ninde ugusabye kuririmba? Igihe kirageze ngo sindwane n'umutima wanjye mvugisha ukuri kumvemo. Yesu! Mama moje. Soni, nigute watinyuka kunshinja biriya byaha byose? Ibihe byose ngushinjije njyewe. Ntabwo nabirose se. ubu niyo nahita nsezera ibi people byo ku isi I don't give a fuck.